Burugumesitiri mu gitondo ati: "Muze mumbwire ibyanyu." Uwa mbere ngo uwaraje tusa n'utazabatware, nitwa Mwumve Neza, diregiteri muri epfo. Uriya ni Rumashana, akaba ashinzwe amasoko. Burugumesitiri avuze neza ati: "Mumpe ibyangombwa byanyu." Ba burugumesitiri turarengana, muza ntacyo mwatubwiye. Umwe muri bave ati: "Cyakora koko nikosa, hamagaza wa mupolisi azana isakoshi tubiguhe." Burugumesitiri abase mu birongo ahamagaza isakoshi, dore baciye mu madirishya nk'aho ari inuma n'intashya. Bacuritse ya rugende bati: "Burugumesitiri urabeho, reka dusubire mu mujyi, mu makomine by'akaze." Burigadiye ati: "Rwose nta byangombwa, nta sakoshi." Burugumesitiri aramubwiye ati: "Ça va, ngwino bashinze." Ngo basubire mu biro, bashaka abantu baraheba. Bati: "Mbando garukimirana b'abagabo n'ab'imitwe." Burugumesitiri na burigadiye ngabo bifashe mapfubyi. Burigadiye arasohotse abwiye abapolisi bose ati: "Mbando garukimirana b'abagabo n'ab'imitwe." Bacitse umutware mu biro na harosherishe tubafate. Muri rugende barahavuye, bafashe tagisi i Kigali. Ibyago byabo, muri iyo tagisi harimo wa mushoferi w'ejo. Abwiye nyiri iyo tagisi ati: "Ntuhagarare na hamwe, tujyane kuri sitasiyo ya jandarumori Kigali." Takisimana ashaka kwanga kandi asanzwe amuzi rwose. Dore shahu tagisi yanjye paraburize n'ubushwange, bitewe n'abo bagabo ibyabo byose n'imitwe. Muri komine mu kasho sinzi uko bacitsemo. Dore abajepe barabashaka uretse ibyo kuri komine. Utaramani kwa muganga buri wese n'urubanza. Dosome navuga ati: "Chef de poste, uramenye bajyane hirya mu kasho, ibyabo nzabireba ejo." Bajyane hirya mu kasho, ibyabo nzabireba ejo. Bajyane hirya mu kasho, dosiye nzayireba ejo.